usibye ihagarikwa ry'imirwano ubundi ipfundo ry'amasezerano ya Arusha ryari ku ishingwa ry'inzego z'inzibacyo yaguye zirimo n'ingabo nshya zivanze izo nzego nizo zari kugenzura ko izindi ngingo z'ayo masezerano zishyirwa mu bikorwa abatarashakaga ko ibintu bihinduka mu Rwanda bananije Arusha ibyo bigaterwa n'uko yabamburaga ububasha ikabusaranganya mu banyarwanda b'ingeri nyinshi ntibabe bakibonye igaburo nk'iryo bamenyereye bumvagana none kandi babangamiwe no kuzategekana n'abo badahuje ubwoko kuko uwo badahuje ubwoko uretse no gutegeka bumvaga adakwiye no kubaho ça n'a jamais existé mais y a un escadron de la mort du FPR ça oui il n'y a pas d'escadron de la mort côté du gouvernement non c'est archi faux ijoro rimwe twaraye ngondore tugeza saa 11 za mu gitondo twaranwe kumvikana ku bintu bimwe muzaba hehe aha ngaha tuzinjizamo abangana iki uyu mutwe uzayoborwa nande bizagenda bite tugeze saa 11 za mu gitondo twaranwe kumvikana Bagosora ati ubundi bwo turarara amajoro y'iki turarushywa n'iki ko ingoma bihumbi nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda aratubwira twari bato turi abasore batoya ubwo imijinyira zamuka turamubwira tuti ni hahandi genda ufate imbunda natwe dufate imbunda nushaka duhera hano turwane tukwereke ko icyo gisirikare tuzakibamo General Darera abona turaterana amagambo azayiruka ati hari iki ati habaye iki turamusobanurira atoke ubwo ariko murumva ni mu kwa gatatu 94 murumva ko ibyo bateguraga nyine byarumvikanaga Colonel Honeste Bagosora n'izina rizwi cyane iyo rihujwe na genocide yakorewe abatutsi kuko ni gake wasanga ikintu kivuga ku itegurwa rya genocide yakorewe abatutsi n'ikirwa mu bikorwa byayo ntiwumve imizina Colonel Honeste Bagosora nubwo urukiko rwa Arusha rutigeze rwemeza umucurabwenge wa genocide cyangwa se plana wa genocide yakorewe abatutsi abenshi bamufata nk'umucurabwenge wa genocide yakorewe abatutsi uzi imbere y'abandi bose ndetse n'abanditsi bamwise Heinrich Himmler w'umunyarwanda Heinrich Himmler yari umuyobozi wayoboraga itsinda ry'abadage abanazi rya Schutz Stefa nariyo rifatwa nk'ubwonko n'imashini ya genocide yakorewe abayahudi ya Holocaust cyangwa cy'u rero Bagosora agiranwa n'uwitwa Heinrich Himmler kubera uruhare yagize muri Holocaust yishe abayahudi benshi barenga miliyoni 6 Bagosora yagaragaye mu migambi karundura yo gutsemba abatutsi kurusha undi wari we wese Bagosora ashinjwa byinshi mu gutsemba abatutsi uyu Bagosora niyo wari ukuriye akanama k'abasirikare bakuru kashyizweho na Perezida Habyarimana kiswe le cerveau du génocide cyangwa se ubwonko bwa genocide uyu rero Honeste Bagosora niyo tugiye kugarukaho byihariye mu kiganiro cy'uyu munsi muri byinshi byaranze ubuzima bwe kandi abenshi mutabumenyeho nko ku kiganiro kitwa ibyahishwe uramenya byinshi ku byahishwe ku buzima bwa Honeste Bagosora n'uruhare yagize muri genocide yakorewe abatutsi uyu Bagosora na n'ubu ntabwo arishuza ibyaha yakoze muri genocide yakorewe abatutsi ndetse igihe kimwe ari kuganira n'umunyamakuru yigeze gushinyagurira abishwe amubajije ati se wavuga iki kubishwe muri genocide kuvuga ko wabigizemo uruhare aravuga ati bazaza nabo nishe banshinje ko nabishe mais aujourd'hui il faut qu'ils amènent les gens que j'ai tués qu'ils montrent qu'ils prouvent ça sincèrement pensez qu'ils peuvent les amener amener les gens que j'ai tués ibi byasaga nk'aho ari ugushinyagurira abishwe kuko n'ubundi umuntu wapfuye ni gute yaza gutanga ubuhamya ku buryo yapfuyemo iki ni ikiganiro ibyahishwe wateguriwe na Bizimana Christian afatanije nanjye Prudence Nsengo Mukiza uri kukikugezaho Bagosora Honeste yavutse tariki ya 16 z'ukwezi kwa 8 1991 avukira mu cyahoze ari komine giciye muri prefecture ya Gisenyi ubu ni mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Uburengerazuba n'umugabo washatse afite umugore ndetse akabana nabyaranye abana batari bake kuko bari bafitanye abana 8 byanditswe ko mu mwaka wa 2008 umwe mu bana be yapfuye azize impanuka y'imodoka Bagosora yabyirukiye mu Rwanda rugari mu bukoroni bwa Bubiligi ariko aza kubasha kujya mu ishuri aho yize amashuri abanza n'ubundi mu gace yakomokagamo ndetse aza no gukomereza amashuri yisumbuye mu seminari ya Nyundo akirangiza amashuri yisumbuye yahise yerekeza mu ishuri rya gisirikare aho yasimo umwuga gutyo igisirikare cyari amahitamo asumba ayandi yose ku basore b'abanyarwanda barimo babyiruka mu myaka ya 1960 ubwo ni mu gihe u Rwanda rugari mu rusohoka mu bukoroni kuko abasore benshi b'abanyarwanda
by'umwihariko abavuka amajyaruguru y'igihugu babibonaga amahirwe akomeye yo kubona inzira yo kubaho. Bagosora yinjiye mu ishuri rya gisirikare mu 1932 ubwo yari afite imyaka 21 y'amavuko. Nta handi yerekeje uretse kujya kwiga mu ishuri ry'abaofisiye, abaofisiye bakuru ryari Kigali, Ecole d'Officier de Kigali, nyuma ryaje kwitwa Ecole Supérieure Militaire SM. Aha rero yarangije mu mwaka wa 1934 afite ipeti rya Surietena. Akirangiza ishuri yahise yoherezwa gukora ku Kibuye nk'umuyobozi w'itsinda ry'abasirikare mu matsinda yakoreraga muri ako gace Platoon Commanda. Ariko aha ntiyahatinze, yahise yimurirwa I Nyanza ndetse nyuma ajyanwa n'I Butare. Mu 1935 yahaye kujya mu mahugurwa ya gisirikare mu gihugu cy'u Birigi, maze ava mu mwaka wa 1936 ahita yoherezwa gukorera mu Ruhengeri. Ariko nawe ntiyahatinda kuko yahise azamurwa ahabwa kuyobora ikigo cya gisirikare cya Gako n'inshingano yakoze kuva mu kwezi kwa gatandatu kugeza mu kwezi kwa 12 mwaka wa 1936. Aho yahavuye ajya kuyobora ikigo cya gisirikare cy'I Butare, aho yahamaze umwaka umwe 1937. Muri uko kwezi kandi nabwo azamuwe mu ntera ahabwa ipeti rya Lieutenant. Aha I Butare naho yarahavanwe maze yoherezwa kuyobora ikigo cya gisirikare cya Cyangugu, aho yamaze umwaka umwe n'igice. Ubwo byari bigeze mu mpera z'umwaka wa 1937 yavanwe Cyangugu agirwa umuyobozi w'ikigo cy'imyitozo cya Kanombe. Ayobora iki kigo cy'imyitozo nibwo mwaka wa 1970 yagizwe kapiteni mu ngabo z'u Rwanda. Mu mwaka wa 1972 Bagosora yagizwe umuyobozi w'ingabo muri Kigali. Izi nshingano yazimazeho umwaka umwe ahita agirwa umuyobozi mukuru wa military police mu 1973. Aho inshingano z'ibanze ziri ishami mu gisirikari zari kugenzura ikinyabupfura cy'abasirikari. Uyu mwanya wagumyeho kugeza 1980. Gusa nanone mu mwaka wa 1973 Theoneste Bagosora yashyigikiye bikomeye mwene wabo bakomokaga hamwe mu Bushiru ku Gisenyi, ariwe General Major Habyarimana Juvenal, mu migambi yo guhirika ubutegetsi bwa Kayibanda yabaye tariki ya 5 Nyakanga 1973. Ubwo yarafashwe n'abasirikare 11 bise inshuti z'uwa 5 Nyakanga bahirika ubutegetsi bwa Kayibanda Gregoire. Ubwo kuva icyo gihe ubutegetsi bwahise bujya mu maboko yabitaga Abahutu b'Abakiga bo mu majyaruguru, maze Bagosora nawe atangira gukomera buhoro buhoro. Hagati aho mu gihe yayoboraga ishami rya military police, Bagosora yazamuwe mu ntera mu mapeti mu mwaka wa 1977 agirwa majoro. Mu 1980 Perezida Juvenal Habyarimana yamwohereje mu Bufaransa, aho yagiye kwihugura mu bijyanye no kuyobora amatsinda y'ingabo. Afite umubare w'abasirikare munini. Aya masomo yafatiye mu ishuri rya Ecole Supérieure de Guerre Inter l'Armée, aho yayize kuva tariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 1980 kugeza tariki ya 11 z'ukwezi kwa 12 1981. Ayarangije yakomereje muri Institut de Hautes Études de Défense Nationale. Aha naho yarangije tariki ya 7 z'ukwezi kwa 5 1982. Nanone kandi muri iyi myaka ibanza 1980 yanafashe andi masomo ahambaye ajyanye n'ibya giparakomando mu mashuri akomeye ya gisirikare mu gihugu cy'Ububiligi, harimo iryitwa Skenfeberg n'iryitwa Namir Marcel Dame. Mu kwezi kwa 10 mwaka wa 1981 yazamuwe mu mapeti ya gisirikare agirwa Lieutenant Colonel, ndetse mu 1982 anahindurirwa inshingano avanwa kuyobora ishami rya military police agirwa umuyobozi w'ishami rya Sardoke, aho yari afite inshingano zo gusesengura amakuru y'ubutasi yabaga yatanzwe n'abayobozi bakuru b'ingabo bashyikiriza Minisitiri w'ingabo. Icyo gihe Minisitiri w'ingabo yari Perezida Juvenal Habyarimana ubwe. Ntabwo uyu mwanya yawutinzeho kuko yahise agirwa umuyobozi wungirije w'ishuri rikuru rya gisirikare Ecole Supérieure Militaire SM, n'inshingano yakoze imyaka ibiri kugeza 1985. Nanone kuva muri uyu mwaka 1985 kugeza 1988 Bagosora yahise agarurwa kuyobora rya shami rya Sardoke, n'ubundi yayoboraga mbere yo kujya muri SM. Aha rero yahavuye ajya kuyobora ikigo cya gisirikare cya Kanombe mu kwezi kwa gatandatu ku mwaka wa 1988. Nyuma y'amezi abiri gusa y'urupfu rwayoboraga iki kigo, Colonel Stanislas Mayuya wishwe arashwe n'umusirikare w'umuserja witwa Birori hatariki ya 19 z'ukwezi kwa 4 1988. Bagosora akigera aha yarahindutse igikomerezwa bitavugwa. Iki kigo cya gisirikare cyari mu bikomeye mu ngabo za FARC, cyari cya kabiri nyuma y'ibiro bikuru byabaga muri Camp Kigali. Uretse n'ibi, aha I Kanombe niho habaga imitwe ikomeye mu gisirikare cy'u Rwanda, yarimo abaparakomando n'undi witwaga Right Anti-Aircraft Battalion wari wihariye ku ntambara zo mu kirere, ndetse kandi nanone
Bagosora yari amaze gukomera cyane kubera ko yari umwe mu bantu bahagagara ikijyana mu kazu, ndetse binavugwa ko nubundi akazu kari kayoboye n'umugore wa Perezida Habyarimana ari wa Gatakanziga na musaza we Zed zigiranye nazo prote, bakundaga kwita Mensia Zed, ariwe bishe Colonel Stanislas Mayuya, bagashyira Bagosora ku mwanya wo kuyobora icyo kigo cya gisirikare cya Kanombe. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi 1989, amaze imyaka 8 ku ipeti rya leta na koloneli yawe ipeti rya koloneli, kandi yarakiyoboye ikigo cya gisirikare cya Kanombe. Aha rero yaramaze kuba koloneli, yakomeje kuyobora ikigo cya Kanombe kugeza mu kwezi kwa gatandatu mwaka 1992, ubwo Perezida Habyarimana yamugiraga umuyobozi w'ibiro bya Minisitiri w'Ingabo. Uyu ni nawo mwanya yagumyeho kuva tariki ya 14 z'ukwezi kwa karindwi 1994, ubwo yahungaga igihugu. Ariko nanone mu gisirikari yasezerewe mu ngabo tariki ya 23 z'ukwezi kwa cyenda 1993, aza kugaruka mu ngabo na Minisitiri w'Ingabo Auguste Bizimana tariki ya 21 z'ukwezi kwa gatanu 1994, ubwo fare yarimo ihangana n'ingabo za RPA Inkotanyi. Ariko kugaruka kwe mu myenda ya gisirikari ntacyo byamariye fare, kuko nubundi byarangiye fare itsindwa urugamba. Nubwo twibanze kuri Bagosora no kuzamuka kwe mu gisirikari, reka none turebe nk'ucurabwenge wa genocide, ari nayo mpamvu bamwita Himmler w'umunyarwanda. Impamvu bamwita Heinrich Himmler w'umunyarwanda ni ukubera iki? Ubundi uyu Heinrich Himmler niyo wazanye sisitemu yo kwicira Abayahudi mu byumba byarimo za gaze byiciyemo Abayahudi benshi abagera kuri 1,000,000, ndetse n'ibikorwa byose byo kwica Abayahudi birimo kubicisha inzara no kubageragerezaho imiti niwe wabipangaga. Kandi raporo zahabwaga abanditsi benshi bagaragaza ko Bagosora nawe yacuze tekiniki zakoreshejwe mu kwica Abatutsi, ndetse akaba nawe uyoboye umushinga mugari wa genocide yakorewe Abatutsi. Bati nta kabuza Bagosora ni Heinrich Himmler w'umunyarwanda. Mwaka wa 1987 ubwo yari amaze kugirwa koloneli ndetse anayobora ikigo cya gisirikare cya Kanombe, yari arimo agira mu bushorishori bwo gukomera. Yari umuntu ukomeye kwa Perezida Habyarimana, akaba ari n'umuntu hafi cyane w'umuryango wa Perezida Habyarimana kuko yavukaga hamwe nawe. Abavuka mu gace ko mu Bushiru ngo yanahuriye ku ngengabitekerezo zo kwanga Abatutsi. Bagosora yari yanakoranye ingengabitekerezo, ibi bivugwa n'abo biganye mu ishuri rya Nyundo, aho bavuga yuko yangaga Abatutsi runuka. Amwe mu biganye nabo babigarukaho kenshi, ariko ibintu byafashe intera birushaho kugaragara cyane ubwo RPA Inkotanyi yaritangira urugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda. Colonel Theoneste Bagosora yagiye agaragara mu bikorwa byo kubiha urwangano n'ingengabitekerezo ya genocide henshi, kandi henshi hatumwaga na Perezida Habyarimana Juvenal wamwiziraga cyane. Mu mpera z'umwaka wa 1989 n'intangiriro z'umwaka wa 1990, igihe Leta Habyarimana ari ku gitutu cyo guhindura ibintu izonzwe n'ibinyamakuru bya kinyamateka, Colonel Theoneste Bagosora yagize uruhare rukomeye mu gushinga ikindi kinyamakuru cyamenyekanye mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide cya Kangura, cyahise gihabwa Ngeze Hassan. Abanditsi benshi barimo Dr. Bizimana Jean Damascene ndetse na Jean Pierre Chrétien babigarutseho ko Bagosora na mugenzi we Leta na Colonel Nsengiyumva Natore ko bari mu gatsiko kari kayobowe na Nahimana Ferdinand katekereje gushyiraho Kangura, ndetse kanatekereza kwishinga Ngeze Hassan ngo ibere umuyobozi. Kandi abasirikare bakuru barimo Bagosora niyo bahaga Kangura amafaranga yo gukoresha ndetse no kwandika inkuru zayo. Iyi Kangura niyo mu kwezi kwa 12 mwaka wa 1990 muri nimero ya 6 ku ipaji ya 8 yasohoye amategeko 10 y'Abahutu yabaye inyandiko iz'imbere n'izindi zose mu kwigisha no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide. Nanone Theoneste Bagosora niwe wagizwe umuyobozi mukuru w'itsinda ry'abasirikare bakuru bahawe inshingano na Perezida Habyarimana tariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 1991 kugira ngo yongere hamwe umwanzi w'igihugu wari we n'uburyo yaneshwa, haba mu rwego rw'intambara, urwa politiki n'urw'itangazamakuru. Iri tsinda niyo ryitwaga Le Cerveau du Genocide. Byose byabereye mu nama y'abayobozi bakuru mu ngabo yariwe na Perezida Habyarimana Juvenal ubwe tariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 1991. Iyo nama yaganiriye ku bintu byinshi, maze mu byemeranijweho niyo hashyizweho iryo tsinda ry'abasirikare bakuru bari 10 biswe ubwonko bwa genocide. Abo basirikare ni Colonel Theoneste Bagosora, Colonel Marcel Gatsinzi, Colonel Gendarme Poncier Hakizimana, Colonel Felicien Muberuka, Colonel Nsabimana Deo Gratias, Lieutenant Colonel Nsengiyumva Anatole, Major Bahofite Juvenal, Major Auguste Kiza, Major Gendarme Pierre Claver Karangwa na Major Aloyzi Ntabakuze. Aba rero bakoze akazi mu gihe kigera ku byumweru bibiri, barangije bashyikiriza raporo Perezida Habyarimana Juvenal wari wabahaye inshingano zo gushaka umwanzi nimero ya mbere w'igihugu. Bavuga yuko umwanzi yari Umututsi n'ingabo za FPR Inkotanyi. Iyi komisiyo yagaragaje n'icyakorwa yakoreshejwe mu itegura rya genocide yakorewe Abatutsi, harimo gutunganya neza umugambi wa autodefense civile wari ugamije guha abaturage intwaro bakicungira umutekano. Uyu mugambi niwo watumye habaho interahamwe n'impuzamugambi zagize uruhare muri genocide. Nanone kandi iyi komisiyo yatanze igitekerezo cyo gushyiraho ibinyamakuru byinshi birwanya umwanzi,
aha niho inama zo gushinga ibinyamakuru nka RTLM yabaye umuyoboro n'igikoresho cya genocide kurusha ibindi yashinzwe. Kubera iri tsinda yayoboye ni naho benshi bamwita umuco w'abwenge wa genocide, kuko niwe warimye umugambi wateguye no gutsemba Abatutsi. Ibyo kandi yanabikoze akiyobora ikigo cya gisirikare cya Kanombe, amaze kugirwa umuyobozi w'ibiro bya Minisitiri w'ingabo kuva 1992. Nanone yatangiye gushyira mu bikorwa ibitekerezo byose yararemye kimwe ku kindi, maze ahindura ingabo za FAR abicanye ruharwa. Kuva intambara yo kwibohora mu mwaka wa 1990, Bagosora yongeye umuvuduko mu guheza inguni adashaka ko Leta y'u Rwanda yagirana imishyikirano iyo ariyo yose na RPA Inkotanyi, kuko Bagosora asa n'uwari uhagarariye abandi bose mu kwigisha gukomera, gukwirakwiza no kwimakaza ingengabitekerezo ya Hutu Power, yuko ibyiza byose by'igihugu ari iby'Abahutu n'Abatutsi aribo bicwa bagatsembwaho burundu, ko aribo bari ikibazo ku Rwanda, ko bakwiye kwicwa bagatsembwa. Bagosora yari mu kiswe Commission de Strategie, cyasaga naho aricyo cyari gishinzwe kwemeza iby'uruhande rwa Leta y'u Rwanda ruzajyana mu mishyikirano. Iyi komisiyo yenewe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga bwana Ngurinzira Boniface wayobora uruhande rwa Leta y'u Rwanda, rwajyaga kumvikana n'intumwa za RP Inkotanyi arusha rwagowe cyane na Bagosora Theoneste. Urugero naho ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu 1993, Bagosora yandikiye Ngurinzira amubwira ibyo bemeranijeho na Runyinya barabwiriza wari umujyanama wa Perezida Habyarimana, amutegeka kutazavugisha RP Inkotanyi umushyikirano y'amahoro ya Arusha. Gusa abonye iryo jwi ryari ritumvikana ngo ibintu bigende uko yabyifuzaga, yivugiye ko agiye gutegura imperuka ku Batutsi no kuri RPF yose muri rusange. Aya magambo yavuze ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa mbere 1993, ubwo hari hamaze kwemeza igice cy'amasezerano y'amahoro ya Arusha yagengaga ibyo kugabana ubutegetsi biciye mu gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho, ndetse yari amaze kubaho no kumvikana ku by'ibanze byari bijyanye n'ibyo bavugaga mu masezerano. Aya magambo ya Koloneli Bagosora yagarutswe n'abatangabuhamya batandukanye ndetse n'abanditsi nka Mediba mu gitabo cye yise Rwanda en Genocide. Bose bagaragaza ko Bagosora yagize ati: ndatashye ngiye kubategurira imperuka apokalipse. Hari baruwa yo ku itariki ya mbere Kamena 1993 yanditswe na Bagosora. Nibutse ko Bagosora nawe yari mu itsinda rya guverinoma ryajyaga mu mishyikirano ya Arusha. Iyi baruwa ya Bagosora yanditse afatanyije na Runyinya barabwiriza wari umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu bya politiki. Bayandikiye Minisitiri Ngurinzira nk'uwari uyoboye intumwa z'u Rwanda za guverinoma y'u Rwanda mu mishyikirano y'amahoro. Bakamubwira iki? Bakamubwira ko mu gihe cyose yemera mu izina rya guverinoma ko FPR Inkotanyi igomba guhabwa imyanya muri guverinoma ihuriweho n'amashyaka atavuga rumwe na MLND, ndetse akanemera ko n'ingabo z'igihugu zihuzwa zihakajyamo n'izivuye muri FPR Inkotanyi, ku igihe bimeze gutyo bo batazabyemera ko bazamurwanya nubwo bazabajyanye Arusha. Kubijyanye no kurwanya amasezerano y'amahoro ya Arusha, uyu Bagosora yashinze ishyirahamwe ryari huriyemo n'abasirikare bakuru bari bahuje iyo ntego nawe yo kurwanya amasezerano y'amahoro ya Arusha, maze baryita Masasu. Iri shyirahamwe Masasu yari yowe na Bagosora akaba yari yayise Mike Tango mu rwego rwo kuyobya uburari. Amasasu rikaba ryarashinzwe tariki ya 20 z'ukwezi kwa mbere 1993, ndetse no kuri iyo tariki agatsiko k'abasirikare bandikiye Perezida Habyarimana bamumenyesha ashingwa ry'iyo shyirahamwe, kanamubwira ko intego yaryo kwari ugukomeza intambara na RPA Inkotanyi no kugizayo Abatutsi. Iri shyirahamwe Amasasu ryanihaye inshingano zo gushaka no kwica biramutse bibaye ngombwa abanyapolitiki b'indyarya. Aha barazimije cyane, kuko icyo bashakaga kuvuga nuko abanyapolitiki batari bashyigikiye umugambi wa Jenoside. Amasasu yagiye hagamije gutegura umugambi wa Jenoside, kuko izina Isasu rirajimije ariko n'undi n'impine y'amagambo y'Igifaransa agira ati: Alliance des militaires agacée par les séculaires, acte sournois des anarchistes. Muri make ikiri shyirahamwe ryari risobanuye ryari rigamije kurwanya no gukumira abafite aho bahuriye n'ishyaka rya INAR ryo mu 1959. Mu buryo buhita bwumvikana neza n'uko Amasasu yari ishyirahamwe rya gisirikare ryari ryubakiye ku ngengabitekerezo ya Jenoside n'iya Hutu Power, nk'uko yigishijwe n'abakurambere bayo barimo Gitera muri ya Prosoma na Kayibanda Gregoire muri Parume Hutu. Kandi ubyibuke neza no mu gihe cya Prosoma na Parume Hutu iyo bavugaga umurunari nta kindi baga basobanura kitari Umututsi. Rero abarunari bagombaga kurwanwa muri iri shyirahamwe ry'Amasasu. Ndetse kandi Amasasu yanihaye inshingano zo kurwanya umwanzi, nk'uko byasobanuwe na komite twabwiye hejuru yashyizweho na Bagosora. Aho umwanzi yari Umututsi n'undi wese wari kugira serivisi aho Umututsi amufasha uwo nawe yari guhita ahinduka umwanzi w'igihugu. Ndetse kandi iri tsinda ry'Amasasu zanashyizeho lisite z'abantu bagombaga kwicwa bishwe bari muri ibyo byiciro byombi. Urebye kuva mu mwaka wa 1990 kugeza mu 1994 ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiraga,
Colonel Honest Bagosora nta kindi yakoze kitari gutegura iyo genocide. Byagaragaraga ko Bagosora yirera ha ububasha bwose ngo akore ibyo ashaka mu gihugu. Gusa byaje guhindura isura kuko kuva mu ntangiriro z'1994 Bagosora n'abandi basirikari bakuru babangamiye Perezida Habyarimana mu gushyira mu bikorwa amasezerano y'amahoro ya Arusha, aho bavuga ko ari ukubagambanira. Habyarimana yagiye mu ruhande rwabo ari ku gitutu cy'amahanga kiza kumugamburuza, afata umwanzuro wo kuyashyira mu bikorwa. Ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 4 1994 mu birori byari byateguwe na ambasade ya Senegal mu Rwanda, Colonel Honest Bagosora yavuze ko umuti ku kibazo cy'abatutsi ari kwica bagatsembwaho Burundi. Naho General Major Ramunyakazi yo mu buhamya bwe yatanze mu rubanza rwe mu rukiko rwa gisirikare cya 11 z'ukwezi kwa 1996 yanongeyeho ko Bagosora yavuze ko Perezida Habyarimana na Dar es Salaam azicwa. Ibyo ko Habyarimana yarishwe n'abantu be ba hafi bo mu kazu MRND n'abasirikare bakuru tuzabigarukaho mu kiganiro cyihariye tureba koko niba uruhare rushoboka. Honest Bagosora, Perezida Habyarimana apfa nibwo yatangiye akazi ko gushyira mu bikorwa umugambi wa genocide. Indege ya Falcon 50 yarashwe mu masaha yagira saa 2 n'igice z'ijoro tariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 1994 yakururiye akaga Abatutsi. Ikiraswa Bagosora yahise akira icyo yise Comité de Crise. Yari igizwe n'abasirikare b'abaheza nguni nka we batemeraga amasezerano ya Arusha kandi bari biteguye gutsemba Abatutsi. Muri ako kanya ingabo z'u Rwanda za leta FARC n'abasirikare b'abajandarume ubuyobozi bwabo bwari mu maboko ya Bagosora. Nkora umuyobozi w'ibiro bya Minisitiri w'ingabo kuko icyo gihe Habyarimana apfa na Minisitiri w'ingabo Auguste Bizimana ntiyari mu Rwanda, yari mu gihugu cya Cameroon. Benshi bati mbega uruhurirane rwo kuba umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda na Perezida Habyarimana yarapfuye na Minisitiri w'ingabo adahari, ibi ngo byahaye ingufu zisumbye Bagosora. Honest ako kanya amasaha y'3 z'ijoro ndege ya Habyarimana ikimara kuraswa ku birindiro bya FAR muri leta majoro yabaga mu kigo cya gisirikare cya Kigali, Bagosora yahise atumiza inama ya Comité de Crise. Yahise yiha inshingano zo kuyobora igihugu nk'aho guverinoma ya Madamu Uwiringiyimana Agatha itari hari. Mu masaha ine z'ijoro iyi Comité de Crise yari iyobowe na Bagosora yahamagaje General Romeo Dallaire mu nama, maze yari n'uwari umwungirije Major Brent Bradstreet bajya mu nama. Mu gitabo cya Dallaire yabigarutseho ko muri iyo nama yasanze Bagosora ari uyoboye kandi ari uri gufata ibyemezo. Muri iyi nama Dallaire yabwiye Bagosora ko ubutegetsi bwagombaga kujya mu maboko ya Agathe Uwiringiyimana wari Minisitiri w'intebe, ariko Bagosora arabyanga. Ndetse na nyuma yaho mu isaha 8 z'ijoro bagiye mu rugo rwa Roger Jacques Bobo. Bobo yari intumwa y'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye mu Rwanda, nawe yasabye Bagosora gushyira ubutegetsi mu maboko y'abasivile mu biganza bya Agathe Uwiringiyimana, ariko Bagosora arongera arabyanga. Bagosora yagarutse muri Kigali maze asinya ku itangazo ryagombaga gusomwa kuri radio rimenyesha urupfu rwa Perezida Habyarimana. Muri ako kanya byari byageze ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 1994 Bagosora yagiye kubonana n'abayobozi b'ishyaka ryari ku butegetsi rya MRND ndetse n'abaminisitiri bayobora muri guverinoma mu kunoza ishyirwa mu bikorwa by'umugambi wa genocide. Ku rundi ruhande, Minisitiri w'intebe w'Uwiringiyimana Agatha utari uzi imipango ya Bagosora wiyumvaga ko agomba gutangariza abaturage ko bagomba gutuza bagakomeza kuba umwe n'ubwo Perezida wabo Habyarimana yari amaze gupfa. Madame Agatha yasabye Dallaire kumuha abasirikare ba minwari bari kumucungira umutekano akajya kuri Radio Rwanda guhumuriza abaturage. Abasirikare 15 ba minwari bageze ku rugo rwa Agathe Uwiringiyimana mu masaha 11 za mu gitondo, ariko mu kanya gato Bagosora yahaye amabwiriza abasirikare by'umwihariko aba JP ndetse n'abaparakomando yo kwica abategetsi bose batari bashyigikiye umugambi wa genocide barimo Agathe Uwiringiyimana wishwe atarajya kuri Radio Rwanda. Mu iyicwa rye yanicanwe n'abasirikare 12 biciwe muri Kigali, hitwa n'abandi banyapolitiki barimo Kavaruganda Joseph, Randwari Ndasingwa, Foster Rucogoza, Nzamurambo Frederic n'abandi batandukanye. Nyuma yo gutanga amategeko yo kwica abanyapolitiki, Colonel Honest Bagosora yese atumiza abasirikare bakuru mu gisirikare na jandarumori bo mu gihugu hose mu nama y'igitaraganya yemerejwemo gushyira mu mugambi wa genocide mu bikorwa bikozwe na FAR kandi ubwo mu mujyi wa Kigali n'ahandi mu gihugu uretse muri Butare Abatutsi batangiye gutsembwa. Muri iyo nama n'abayobozi b'igisirikare bari baturutse mu gihugu hatandukanye yarehowe na Bagosora, niho Dallaire yamusanze amusaba guhagarika ubwicanyi ku Batutsi, anamusaba ko yakubahiriza amasezerano y'amahoro ya Arusha. Ibyo Bagosora yamubwiye ko bitashoboka, ariko icyo Dallaire atarazi nuko Bagosora ari wari umuyobozi wari ufite ubutegetsi mu gihugu muri icyo gihe yatangaga amabwiriza ku gisirikare na jandarumori n'interahamwe ndetse n'impuzamigambi kugira ngo batsimbe Abatutsi. Ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 n'itariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 Bagosora afatanyije n'abategetsi bakuru ba MRND bari barangajwe imbere na Ngirumpatse Matayo nibo batumije inama yashyizeho leta y'abatabazi yahawe Theodore Sindikubwabo nka perezida na Jacques Kambanda nka minisitiri w'intebe. Iyi guverinoma yahise ihabwa inshingano zo gukomeza umugambi wa genocide kuva ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 1994. Kuva ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4
mu ijoro rwa Habyarimana yapfaga kugeza ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 ubwo ministeri w'ingabo ogisebiza Imana agarukaga mu gihugu akanashyirwaho guverinoma y'abatabazi ibintu byose byari mu maboko ya Bagosora ya 14 z'ukwezi kwa 7 1994 afashijwe n'ingabo z'abafaransa Colonel Honoré Bagosora yahunze u Rwanda yerekeza muri Republika ya Demokarasi ya Kongo yari zaire y'icyo gihe icyo gihe yahavuye nyuma yerekeza muri Cameroun aha muri Cameroun Bagosora yakoreye ibikorwa bitandukanye byarimo ibyo guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi ryari bihagarariwe n'icyaka rya RDL ryari yowe na Nahimana Ferdinand aha muri Cameroun kandi aha muri Cameroun aha hari harahungiye abandi ba genocide bakomeye barimo Rurase Manza Jean Bosco barayagwiza Colonel Felicien Muberuka n'abandi batandukanye aha rero muri Cameroun mu mujyi wa Yaoundé ni naho Colonel Honoré Bagosora yafatiwe tariki ya 9 z'ukwezi kwa 3 1996 aho yese yoherezwa ku rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho Rwanda aho yaje kuburanishwa mu rubanza rwitiriwe rw'abasirikari aho yari ari kumwe na Lieutenant Colonel Nsengiyumva Natore General Gracie Kabirigi na Majoro Aloyse Ntabakuze mwaka 2008 urugereko rw'iremezo rwamuhamije ibyaha bya genocide ibyo gukangura abahutu gutsemba abatutsi ibyaha by'intambara ibyo gufata ku ngufu ndetse n'ibyibasiye inyoko muntu maze akatirwa igihano cyo gufungwa burundu hatariki ya 18 z'ukwezi kwa 12 mwaka 2008 ariko aza kujurira urugereko rw'ubujurire rwongeye kuburanisha urubanza birangira tariki ya 14 z'ukwezi kwa 12 2011 igihano kigabanijwe kigizwa ku myaka 35 y'igifungo maze mu mwaka 2012 ahita yoherezwa muri Mali aho ari kurangiriza igihano cye urubanza rwa Bagosora rwagize akamaro gakomeye kubera ingano y'amakuru yaruvuyemo n'urubanza rwatinze cyane rwaburanishijwe iminsi 408 rwakirwa amatanga buhamya 243 rwatanze amakuru menshi ku itegurwa ry'umugambi wa genocide mu Rwanda nsoza iki kiganiro aho twagarutse byihariye ku buzima bwa Colonel Honoré Bagosora ni kiganiro cyagaragazaga uruhare rwa Colonel Honoré Bagosora mu gutegura no gushyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi twagarutse ku bijyanye n'ubuzima bwe bwihariye ndetse nuko yagiye azamuka mu gisirikare akagira n'ijambo mu gihugu iki kiganiro mwagiteguriwe na Prudence Nsengumukiza afatanije na Bizimana Christian.